Aho neza mwese mukomeje kwica BTN TV muri aya masaha uyu ni umwanya tubagezaho amakuru akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi izikurikira. Mu murenge wa Gahini wo mu karere ka Kayonza abantu batatu bafashwe bakekwaho kwica umusore bari basangiye inzoga. Naho umurenge wa Byimana wo mu karere ka Ruhango umugore yapfuye urupfu rw'amayobera abaturage bavuga ko ngo yaba yishwe n'amadayimoni yabaga mu nzu yari acumbitsemo. Nyirayo yaragiye arigendera acumbikiramo ahubwo umugore niwe bayipfumbikiyemo umuntu kandi azi uko yavuyemo umugabo amvuga mvira mu nzu nayo wanyishe mvira mu nzu niwe wanyishe. Bashyiraho icyapa ko nta muntu uzongera kwicumbika uzajya amuzana azajya amwishyura. Ntabwo ifatika dayimoni ni imyuka mibi kwa. Naho abanyeshuri 11 biteguraga gusoza amashuri abanza mu kigo cya Ecole Secondaire Kinazi bafunzwe nyuma yo gusaba ikigo ko bahabwa imyenda yabo yafatiye. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola nkaba ndi kumwe na Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Haya makuru reka tuyahere kuri iyi nkura y'ikamyo yavaga Tanzania yerekeza muri Repubulika na Demokarasi ya Congo igeze mu murenge wa Ruharambuga ni mu karere ka Nyamasheke cyane mu Rwanda ikora impanuka igonga abantu bagera kuri batatu bahita bajyanwa kwa muganga ariko umwe ahita yitaba Imana. Icyateye impanuka ngo nuko umushoferi yashyizemo vitensi bikanga nk'uko mugenzi wacu wa Kimana Erneste yabihamirijwe n'umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburengerazuba. Nagiraga ngo mumubwire muri make impanuka yabereye intendezi yabayirya yabayisanga hapi ni iyihe modoka yakoze impanuka byagenze bite muri rusange? Impanuka kuko yabaye amasaha 5 z'amanywa yabereye Umurenge wa Ruharambuga mu kagari ka Ntendezi. Yageze muhanda umushoferi ashyizemo vitesi zanga kujyamo hanyumira gusa. Yavuye rero muri Tanzania yerekeza Congo. Ni inkongomani, ibirango by'inkongomani. Nta bantu yahitanye? Nta bantu yahitanye ariko abantu bari biturutse imbere bari ku magare bagonze abantu batatu. Umwe yagiye mu bitaro agezeyo yitaba Imana. Igihe cyose umuntu ageze mu muhanda bagomba kwitonda akareba kandi akamenya ko n'ikinyabiziga cyari kizima nta kibazo gifite akabona kujya mu muhanda. Tukiri ku bijyanye n'impanuka guverinoma y'u Rwanda yagaragaje ko hakenewe miliyari zigera ku 100 z'amafaranga y'u Rwanda zo gukemura ibibazo biteza impanuka mu muhanda birimo gusimbuza ibyapa bishaje ibyuma bishyirwa ku mihanda ngo bitangire imodoka ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Mugenzi wacu barushimiye bihoki Kevin Christian yari ahatubereye. Rwanda yatangaje ko ikibazo cy'amashuri yigisha amategeko y'umuhanda nta byangombwa abatwara moto badafite ubwishingizi abanyamagare n'amarangi yo mu mihanda byasibamye ari bimwe mu biteza impanuka. Ikaba ibisobanuro mu magambo byatanzwe na Minisitiri w'ibikorwa remezo Dr. Nsabimana Ernest wari uhagarariye Minisitiri w'intebe mu nteko rusange ya Sena yateranye kuri uyu wa 25 Nyakanga 2023. Abatwara ibinyabiziga batagaragaza indangagaciro zikwiye ahantu hazwi kwateza impanuka ariko hadakosorwa vuba, ibinyabiziga bishaje bikomeza gukoreshwa mu muhanda, amashuri yigisha amategeko y'umuhanda no gutwara ibinyabiziga adakurikiranwa uko bikwiye, imikorere y'amagaraji, abatwara amagare badafite ubumenyi bw'ibanze mu mategeko y'umuhanda ndetse n'ibinyabiziga bidafite ubwishingizi. Dr. Nsabimana Ernest Minisitiri w'ibikorwa remezo avuga ko hakenewe amafaranga asaga miliyari 102 kugira ngo hakemurwe ibibazo byatera impanuka birimo n'ibyuma byo ku muhanda byatangira imodoka mu gihe igiye kurenga umuhanda ndetse n'imihanda yubatse bibangamira abanyamaguru n'imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange. Ibyapa bishaje bitakibasha kuyobora abakoresha umuhanda yaba ibishinze ku muhanda cyangwa ibishushanyije mu muhanda. Ari biteye ku muhanda bikaba bitakiri reflective cyangwa se amarangi atakigaragarira umuntu utwaye ikinyabiziga muri metero zabugenewe. Hari ibyuma bishaje cyangwa byavuyeho bitakibasha gutangira uwakoze impanuka ngo atagwa mu manga, ari byo dukunda kwita crash barrier. Hari ziba zikozwe mu buryo bw'ibyuma cyangwa steel crash barrier cyangwa se nizikoresheje izikozwe muri beto, ariko ubushakashatsi bwagiye bwerekana yuko izikoze muri beto nazo ubwazo iyo ikinyabiziga gikubiseho nabyo abiteza impanuka kubera uburyo reflectinga ku mpanuka cyangwa kuri crash. Anzira wafashe rero nuko dukoresha ibyuma bya crash steel crash barrier
kuko byo bifite elasticity nini ku buryo n'ukigonze yibura kigomba kuresista aho gitamuteye ubundi buryo bw'impanuka hari imihanda yubatswe mu buryo ibangamira abanyamaguru cyangwa ibangamira abakoresha imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange ndetse n'izitwara ibintu hagaragaye kandi amahuriro y'imihanda junction atubatse neza akaba yateza impanuka nyakubaha perezida wa sena banyakubaha ba vice perezida ba sena banyakubaha ba senateri iri sesengura ryagaragaje ko hakenewe ingengo y'imari igera kuri miliyari 102 z'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo ibibazo byose bibe birangiye yagaragaje ko hakenewe gufatwa izindi ngamba zirimo gushyira utugabanyamuvuduko mu modoka kugenzura abashoferi batwara ibinyabiziga niba batanyuye ibisindisha gushyira ibyuma bifata amashusho ku mihanda kongera ibyapa mu muhanda kongera ubukangurambaga n'ibindi ku rundi ruhande ariko nubwo izo ngamba zafashwe umubare w'impanuka ndetse n'abo zihitana ukomeza kugenda wiyongera uko imyaka ishira iyindi gataha raporo iheruka ya polisi y'igihugu igaragaza ko mu mpanuka zibera mu muhanda zavuye ku bihumbi 2160 mu mwaka 2020 zigera ku 8660 mu mpera z'ugushinga 2022 ni mu gihe abaguye mu manuka bavuye kuri 591 muri 2020 bagera kuri 629 mu mpera z'ugushinga 2022 ibarushimwe biwe Kevin Christian BTN TV I Kigali komeje nadi makuru twabateguye katuyakomeze mu ntara y'uburengerazuba mu karere ka Rubavu hari umubyeyi utabariza umwana w'imyaka 6 y'amavuko warwaye uburwayi bw'amayobera none kuri ubu ubushobozi yari afite bwo kumuvuza bukaba bwaramushiranye akabe nahera saba bagira neza ko bamufasha kugira ngo avuze uyu mwana reka byinshi kuri inkuru tubibaze mugenzi wacu Jacques Uwo tuyisengeza kayo utabaza umwana we ngo rwaye urwaye bw'amayobera atuye mu mudugudu wa Muhira akagari ka Kanyifugwe umurenge wa Nyakiriba wa karere ka Rubavu nk'uko bigarukaho ngo mu bushobozi bwe yagerageje kuvuza umwana ngo ariko mu bana buke ikibazo afite ni cyo umwana wanjye yagize ikibazo cy'uburwayi arwara ukuguru amaze kurwara ukuguru ubwo nagerageje kuvuza njyana kwa muganga batera inshinge biranga aho igisebe kimwe gikize hakaza bibiri aho bibiri bikize hakaza bitatu gutyo gutyo kugeza ubwo mujyanye kwa dokiteri bamucishiye mu cyumba basanga igufa ryaramunzwe ubwo banyohereza aho agomba kugira ute ku bashinzwe by'amagufa bagenda bampa amarandevu basanze amagufa yaramunzwe baramubaga ariko kugeza magingo ku bw'ubushobozi bukeya na n'ubu ntarakira baso kubirebye mana arabangamiwe muri nk'abayobozi mwagirwa mu mufasha kugira ngo umuntu ajye mu ruhengera hetse umwana ari umuntu w'umugabo agaruke ntagaruka abayorohewe urebe uko ameze umwana baramubaze biroroha urabona ahubwo naho mubonye no ha mu gitondo rebe uko yongeye kumera ikibazo kintu buri muntu wese kigaragarira amasipe iyo mbonye umugabo mugenzi wanjye ahetse umwana mba numva ko ari ibintu bitanijeje haba na gatute ko n'umugabo afashe icyemezo cyo gutuka mbere k'umwana kubwo bari kubona koko umwana nagize ute yakababaye akomeza avuga ko ngo ahangayikishijwe no kwishyura amadeni yafashe avuze umwana nafashe n'amadeni ndi kuvuza nayo madeni nafashe kugeza amagenga nkaba ntarabona uburyo bwo kuyishyura akaba atangiye kugenda banyandikira impapuro ngo igihe kirageze ngo bagire ute babona ko bayasubiza aho bageze utaho bayakuye mu bavandimwe babo kuko nari nayasabye muri cooperative imwe nafashemo 100 ahandi mbafata 80 hari n'abaganga afitiye agari kugera muri 300 tunagiye sinyira baganga gakondo mbonye binaniranye yaratakirya atakinwa yaratunzwe no kurira gusa agatungwa n'ubunyobwa n'amata gusa ariko ku ngubu hari cyari kiri kugenda gihinduka buhoro buhoro aho yarabagiwe yarari kubasha kugira icyo afata akarya akanywa akomeza avuga ko ngo akimara kubona ibibazo bimubanya urusobe ngo yaganye ubuyobozi bumwegereye ngo ariko ntibwamwumva mu buyobozi ho bambwiye ko ngo kugira ngo bamfashe ngo bisaba ko bagaragaza ko ndi umuturage wabo kuko ndi umupangaye ubwo mbura icyo ngira ute mbura icyo nakora n'icyo nareka uyu tuyisenge ndetse n'abaturanyi be bakomeza bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'ubuzima bw'uyu mwana biraduhangayikishije kubera ko bikomeje kuri yana kanseri yaziramo kimpangayikishije nyine nanu uburwayi bw'uyu mwana ku bushobozi bukeya
kuba ntabasha kubona uko nakora turimo nakoraga ngo mbashe kubona ibitungo muryango urabona imibereho y'uyu munsi kwihagaze uko byambereye ingora bahise ngatwe kuko nta kindi twaturamutwerera nuko umutwerera isengesho imana izamufashiriza umwana nka leta yadufasha noneho bakareba ukuntu babigenza noneho akabona ubuntu ukuntu yakwivuza kubera ko nta bushobozi afite bwo kumwivuriza nka leta mwagira icyo mumufashaho mugakurikirana uyu mwana ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Nyansengimana Monique umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakiriba yagize ati twabonanye yavuze ko ngo mwamugezeho mukamusaba ko yagana umukozi ushinzwe irangamimerere ubu ndi mu nama uze kumva nimero y'ubaza ni kumva nkamwibuka yego kuko dufasha benshi cyane icyifuzo cya Tuyisenge ndetse n'abaturanyi be ngo nuko bagira neza bafite umutima w'urukundo ngo bamufasha kuvuza uyu mwana Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu ze mugenzi wacu dukomeje n'andi makuru twabateguye katwebwe kababyeyi mu kagari ka Busoro ni murenge wa Karago mu karere ka Nyabihu kuri bavuga ko bahangayikishwe no kuba muri aka gace ngo nta mashuri incuke ahari kuri ibyo bikaba bituma abana babo ngo bakomeje kudindira ni mugiye kuri rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Karago bwo buvuga ko iki kibazo bwakivuganyeho n'ubuyobozi bw'akarere ko muri gahunda yo kwagura ibyumba by'amashuri muri aka kagari nabo bazabaha ikigo cy'incuke reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Gaston Irembere Aba babyeyi baravuga ko amazi igihe kitari gito bahanganye n'ikibazo cyo kuba muri aka kagari ka Busoro mu murenge wa Karago wa karere ka Nyabihu haba amarerero rusange y'abana bato gusa ariko ngo nta mashuri y'incuke azwi nka garidiye nahari ku buryo ngo nahaboneka ari kure cyane bikaba bitakorohera umwana w'incuke kuhagera ibi ngo bigatuma abana benshi bo muri aka gace batabona ubumenyi bw'ibanze bubategurira gutangira amashuri abanza bityo bakadindira mu bwenge dufite abana batoya ariko kubera biga kucamabuye ni kure gufata urugendo bakajya kwigayo hari amashuri aba muri Gasasa ruguru hari nanda bakucamabuye urumva abana batatwe urabona dutuye mu misozi mu bunyereri umwana muto anti wamwohereza ngo aje muri Garidien urukumva ni ikibazo tuba dufite nta Garidien irimo ambarereyo arakora ariko nta Garidien ibamo nokuvuga ngo abana batoya b'incuke guturuka ku myaka 5 kumara kugeza ku myaka 2 abo ngabo babarizwa mu marerero amarerero yo arakora ariko ntabwo nta Garidien zihari ku buryo umwana ufite imyaka 5 6 yaba afite Garidien ahantu yiga nta Garidien ibamo byanga byakundi byo ntabwo byaburi ingaruka kubera yuko niba muri gahunda ya leta umwana ufite imyaka 5 6 agomba kuba ari muri Garidien akazuzuza imyaka 7 aratangira mu mwaka wa mbere primaire afite ibyazi urumva ntabwo ibyo bibaho ahubwo umwana atangira mu mwaka wa ava mu irerero akabona akazaje agategereza imyaka 7 akazabona kuja hehe mu ishuri gutangira ishuri mu mwaka wa mbere hano dufite abana batoya batangira kwiga muri Garidien bikatugora bari kuja kwiga kure kubera ko amashuri gabaga ari kure yacu abana batoya bakabura ukuntu batangira ishuri nta shuri ry'incuke rihari usanga abana bacu baradindiye bari kuja gutangirira imyaka 6 ugasanga umwana agejeje mu myaka 10 ari kwiga ugasanga atangiye kwanga ishuri kubera ari kubona ari mukuru abandi baramurenzeho irerero rirahari usanga abana bagiye kwiga ari abana bato cyane wa wundi umurenzeho umwana mutoya w'umwaka n'igice imyaka 2 iyi nta mashuri y'incuke ariho na irerero ryo rirahari Icyifuzo cy'aba babyeyi barasaba ko no muri aka gace hagizwe amashuri y'incuke kugira ngo byorohereze abana babo kubona aho bigira bityo bavuye mu marerero bajye bakomeza bibafashe kubona ubumenyi bubategurira gutangira amashuri abanza nta nkomyi biratubangamiye cyane nawe urabona ko umwana iyo agwingiye mu myaka runaka hari ibintu batakaje hari uburezi umubyeyi akora ku giti cye hari n'ubundi burezi umuntu ashobora gufashwa ubwo rero kimwe kibuze burya urwego rw'uburezi ni nk'umunyururu umunyururu w'igare yo isaro rimwe ibuzemo ubwigare bajyagize ikibazo ubwo rero turasaba si ugutota ariko ni ugusaba kugira ngo rwose abayobozi nabo babyumve badufashe kuko natwe turi abana babo turi abanyarwanda babo n'ubundi gusa twizeye ko ibyo tubasabye babidukorera ariko icyo cyo kirihutiwe rwose tugize umugisha rero badushakira nka Garidien mwaka kagari atari yano y'amarerero amarerero turayafite byadufasha cyane mu myigire no mu bwenge turifuza yuko muri aka kagari kacu natwe twabona Garidien byibuze nubwo wenda yabimwe
ariko ikaba ihari. Abasaba kugira mu dukorere ubuvugizi kugira n'abana bacu babone ukuntu batangira kwiga. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Karago umusirikare Albert nawe yemeje ko muri aka kagari ka Busoro nta shuri ry'incuke rihari koko, gusa ngo iki kibazo bakivuganyeho n'ubuyobozi bw'akarere kugira ngo muri gahunda yo kubaka ibyumba by'amashuri harimo n'ay'incuke aka kagari nako kazashyirwe ku rutonde kugira ngo hubakwe amashuri mu rwego rwo korohereza abana ndetse n'ababyeyi. Ishuri ry'incuke rero ubu twari twavuganye n'ubuyobozi bw'akarere muri ya gahunda yo kongera amashuri, twari twemeranyije yuko nibongera kutwongerera ibyumba by'amashuri hariya muri kariya kagari bazashyira ikigo cy'ishuri, hanyuma kikajyanirana n'ibyo ngibyo bya nasari. Dusanzwe tukizi kuko abaturage bahariya bajya abana bo muri kariya gace bajya kwiga mu kagari ka Cyamabuye, ku kigo cya Cyamabuye gihari. Ariko nanone turacyakora ubwo buvugizi nyine bitewe n'ubushobozi uko bazajya baduha ibyumba by'amashuri, kuko naho ngaho twari twemeranyije ko nitwongera kugira amahirwe bakaduha ibindi byumba by'amashuri naho ngaho ahazaboneka ikigo cy'amashuri kugira ngo abana bige bugufi. Kuba nta shuri ry'incuke riri muri aka kagari ka Busoro ko mu murenge wa Karago w'akarere ka Nyabihu ngo bituma usanga mu gihe amashuri yatangiye hari abana bamwe nabo bakagombye kuba bari mu mashuri y'incuke, ariko ngo ugasanga bamwe muri bo bandagaye ku mihanda ku buryo bishobora kwangiza ahazaza habo hatagize igikorwa ngo muri aka gace naho haboneka amashuri y'incuke. Gaston Irembere, BTN TV. Turacyari makuru havugwa hano mu Rwanda, na makuru dukomeje mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyamagabe. Abaturage batuye mu murenge wa Gasaka mu kagari ka Ngiryibo batabaza aho bavuga ko bajujubijwe n'ibisambo ngo bibatoborera amazu yabo ubundi bikabiba. Byinshi kuri inkuru na Jeremie Iradukunda. Barimo barasobanura uburyo bagiye bibwa mu bihe bigiye bitandukanye, bamwe bapfumuriwe amazu abandi bagaca mu madirishya, ndetse bamwe na bamwe bakagenda basarurirwa imyaka. Aba baturage bo mu murenge wa Gasaka akagari ka Ngiryi mu mudugudu wa Kibanda bavuga ko babangamiwe n'ubu bujura bukomeje kugaragara muri aka gace. Baza nko kumanywa bagacunga nk'umuntu adahari bagakingura inzu, naje baranyibye anyibye imyaka yo mu nzu, banyiba imyenda, banyiba imva, nta kintu basize bayoguye bugasanga inzu bayitoboye. Ngo bagiye mu nzu ngo babatwara amafaranga banyuze mu idirishya, yewe hari abanyoni bakabije nyine baba bayitoboye, bamwe bakanaca nyine no mu idirishya no mu madirishya. Tujujubije yinjira mu nzu bikwiye, nanjye jyewe byanyi ibyo udushyimbo twanjye nayo naguze rwose n'udufaranga twanjye nayo mvuga ngo ndatujyana mu itsinda, ntabwo ari menshi, byari nk'ibihumbi bibiri. Ikindi kandi ngo iyo hagize igisambo gifatwa ngo bahita bakirekura, bityo kikongera kikagaruka mu baturage kikongera kikabajujubye. Nk'uko umuntu bamufata agahano ko barabafata bagahita babarekura, noneho bazi ikibazo kikavuka. Noneho abaturage bifuza ko ngo hacungwa umutekano muri uyu mudugudu wa Kibanda kugira ngo ubu bujura bugaragara muri aka gace ngo bube bwacika burundu. Turifuza ko abantu bagenda ino batazwi bajya bafatwa, bari abantu baba bagenda ku manywa bagendagenda, kandi ugasanga umuntu ntumuzi nyine bakajya natwe nyine baturarira bakajya banacunga ingo nk'uko nyine tuba tugiye. Uruhande rwa Habimana Tade ni umuyobozi w'akarere wungirije avuga ko iki kibazo atarakizi, ngo gusa bagiye gukurikirana muri aka gace hakaba hakazwa umutekano kugira ngo ubu bujura bugende bugaragara ngo bube bwahacika burundu. Ntabwo twari tuzi ko hari abantu bashobora kugenda bagatura amazu y'abaturage ku manywa y'ihangu, ariko nyine nk'uko bivuga hari abantu bagira imyitwarire mibi, bafite imico itari myiza yo kwiba itari ibyabo, hirya no hino bene abo bantu baba bagiye barafite iyo mico. Icya mbere rero tubwira abaturage ubutumwa tubaha ni ukubabwira ngo abantu bakura amaboko mu mifuka bagakora bagatungwa n'ibyo bakoze. Ubwo ni ikibazo tuza kuganiraho na izindi nzego dufatanya z'umutekano, polisi cyane cyane, abayobozi bashinzwe umutekano mu midugudu, noneho tukaza kunoza ikintu cy'amarondo, uburyo amarondo nayo ashobora gukumira
bene iyo migirire itari myiza. Aba baturage bavuga ku buryo bwo kwiteza imbere bigoye, ngo dore ko nugerageje kwiteza imbere bahita baza bakamucucura ibye, ariho bahera basaba ko ngo bakazwa umutekano kugira ngo n'igisambo gifashwe ngo kibe cyajyanwa kibe cyahanwa by'intangarugero. Nje ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Nyamagabe ho mu majyepfo y'u